ntawakongera gupfa kuriya. Impamvu kandi mu zindi nyinshi ntabwo wakwica umuntu kabiri. Ubigerageje azakwica mbere yo kumwica. Ubwo turi aha mutureba bamwe bajya bashinyagura bavugira hanze. Igihugu cyose, igihugu cy'u Rwanda ureba ntabwo gishobora gupfa kabiri. Mbere y'uko wakwica u Rwanda ruzakwica. Ntabwo wakwica abantu kabiri. Ibibaho tureba aha ntabwo twapfa kabiri. Ari twe bakuru, hari abana bacu, ntawe uzabica kabiri, ntibishoboka, ntabwo byakunda.